Hello guys, ndabizi neza nawe iki kibazo wajya kukibaza. Wajya wibaza uti: "Se ni ukubera iki Mitsutsu ahora ashwana n'abakunzi be cyane, nta mukunzi we bajya bamana kabiri?" Ntabwo wabura kuba wakibaza uri Umunyarwanda cyangwa uri umuntu utekereza. Muri iyi video rero ugiye kubasha kuba wasobanukirwa byinshi kuri Mitsutsu n'impamvu abakunzi be bakunda gushwana cyangwa akaba nta mukunzi we bamarana kabiri. Sobanukirwa ubashe kumenya byinshi cyane birambuye kuri Mitsutsu n'impamvu atamarana kabiri n'abakunzi biwe. Mbere na mbere mbanje kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show. Wowe wakanda subscribe nawe utarakanda subscribe, uyu ni umunsi wo kanda subscribe. Kanda subscribe tujye tubana cyane mu biganiro tunyuza kuri ino channel ariyo Iwacu TV Show. Reka dutangire. Uyu rero tumuzi nka Mitsutsu ku izina rye risanzwe yitwa n'ababyeyi, yitwa Kazungu Emmanuel. Akaba ari umukomediye, akaba yaravutse mu karere, akaba yaravutse aho bita i Kibungo niho iwabo, akaza kuza i Kigali aje gushaka ubuzima bitewe nyine n'ibibazo. Yaje muri Kigali rero ari umumotari, akora akazi k'ubumotari, gusa yaje kuvamo umukinnyi wa komedi, aba n'umwagiteri mwiza cyane, azamuka akina kwa Banyagiso, aza kuva kwa Banyagiso ashinga channel yiwe, atangira gukora komedi izo bita Sinabyaye Abantu, ngira ngo mwazibaga, nizo Mitsutsu yazamukiyeho. Ariko mbere yuko agera kuri Sinabyaye hari n'izindi nyinshi yabanje gukina, aza no kugera kwa ba Killaman, hose agenda akina. Mitsutsu akomeza kwamamara, izina rye rikomeza kumenyekana. Uyu Mitsutsu rero muzi na Mitsutsu, ariko abenshi bakaba bamuzi nka Kabebe, yagiye akina no kwa Bayita aho bakiniraga filimi yitwa Mama Bebe. Ngira ngo rero Mitsutsu sinamujya kumurondora kuko ibigwi bye murabizi. Uyu Mitsutsu rero yamamaye cyane cyane ku izina kuri content yaje gukina kuri YouTube yiwe yitwa Ubusinzi bukabije. Iriya content niyo yaje kumwamamaza, ituma abantu benshi cyane bamumenya. Ibyo rero ntabwo aribyo byaba binzanye njye, nayo ngo tuganire se ubashe kuba wamenya ati: "Se Mitsutsu nyirizina ubundi kuki ahora ashwana n'abakunzi?" Ngira ngo njyewe abakunzi be naba mbashije kumenya ni abakunzi batatu, harimo Nana na Queen n'undi bari kumwe ubu ngubu muri ino minsi. Reka dukomeze, munyihanganire ndwaye akagiripe, ariko ndabasha kuba nababwira murabasha kumva. Ubwo rero dore icyihishe inyuma cya Mitsutsu. Mitsutsu ubundi nyirizina abantu benshi bamuzi ngo aba ari mu rukundo. Mitsutsu ntabwo aba ari mu rukundo, Mitsutsu aba yibereye muri business. Mitsutsu bwa mbere atangira gukundana na Nana ntabwo rwari urukundo rwa nyarwo rufatika, ahubwo Mitsutsu we yari yibereye muri prank. Ngira ngo sinzi niba abantu benshi mukunda gushishoza ku murebe iriya channel ya Mitsutsu yitwa Mitsutsu Vlog. Mitsutsu Vlog ni channel nini izaza inyuraho ama vlog, ntabwo ari channel izajya inyuraho ibintu bya nyabyo. Iriya channel rero ibintu byose binyuraho abantu benshi cyane mubikurikirana ntimukajye ngo ni ibya nyabyo, ziriya ni prank bari gukora. Mitsutsu rero bwa mbere yabanjije gukundana na Nana, iyo yari prank. Prank barayikora imwinjiriza amafaranga menshi cyane, ni nayo baherewe bafungura channel. Iyo prank irarangira, Mitsutsu agira utya afungura arongera akundana n'uwo bita Queen. Queen nawe bamarana igihe, nawe prank igihe bavuganye nawe kirarangira, amafaranga barayinjije, none reba ari kumwe n'uwundi. Mitsutsu iyi ni business aba yibereyemo mwa bantu mwe. Mitsutsu ntago ari ukuvuga ngo ni urukundo rwa nyarwo, njye mbabwije ukuri, izi ni prank bari gukora abagira ngo bibonere amafaranga. Usibye ko n'abantu mutanabitekerezaho cyane ngo mubyiteho, njye nawe yarabyiveye aratangaza aravuga ngo aba yibereye muri prank. Ngira ngo rero njyewe n'abantu mutarebye izo video, njye mbashe kuba nabaha ukuri kuri Mitsutsu. Mitsutsu ntabwo aba ari urukundo rwa nyarwo aba arimo, nubwo mubona arira akajya kwa muganga, Mitsutsu aba yateguye prank ya danger. Ubwo rero mwa bantu mwe, ngira ngo mubashe kumenya byinshi cyane kuri Mitsutsu n'impamvu urukundo rwe rutajya rumara kabiri cyangwa rutinde. Mitsutsu ntabwo aba ari mu rukundo mwa bantu mwe, aba yibereye muri prank ziwe yishakira ibiceri nyine mu bundi buryo, ababona views zabuze. Ubwo rero ciao ciao, tuzabane no mu zindi video zigiye zizagenda zikurikira. Gusa nizeye ko waje kumenya ukuri kuri Mitsutsu. Ndabakunda cyane, ciao ciao.